Petero uru rutare kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye. Bakristo bavandimwe nimukomere. None kwa mbere tariki 29 Kamena 2020 turahimbaza umunsi mukuru w'intumwa Petero na Paulo inkingi za kiliziya. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwa 12 umurongo wa mbere kugeza kwa 11 Zaburi ya 34. Isomo rya kabiri n'iryo mu ibaruwa ya kabiri Paulo mutatifu yandikiye Timote umutwe wa 4 umurongo wa 6 kugeza kwa 8 n'umurongo wa 16 kugeza kwa 18. Ivanjili yanditswe na Matayo umutwe wa 16 umurongo wa 13 kugeza kwa 19. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu ageze mu gihugu cya Kayezariya ya Filipo atangira kubaza abigishwa bati, abantu bavuga ko umwana w'umuntu ari nde? Baramusubiza bati, bamwe bavuga kuri Yohani Batista, abandi ko uri Eliya, abandi ko uri Yeremiya cyangwa umwe mu bandi bahanuzi. Yongera kubabaza ati, mwebwe se muvuga ko ndi nde? Simoni Petero aramusubiza ati, wowe uri Kristo umwana w'Imana nzima. Yesu amusubiza agira ati, urahirwa Simoni mwene Yonasi, kuko atari umubiri n'amaraso byabiguhishuriye ahubwo ni Data uri mu ijuru. Noneho nkubwiye kuri uru rutare kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye, n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda. Nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru. Icyo uzaba woshye munsi kizabohwa no mu ijuru, n'icyo uzaba wohoye munsi kizabohorwa no mu ijuru. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, amasomo y'uyu munsi wa Petero na Paulo batagatifu inkingi za kiliziya aradufasha kuzirikana ku ijambo ubumwe mu butumwa. Ikigaragara ni uko izi ntumwa zombi zabaye intwari, zanyuze mu magorwa akaze cyane kugira ngo zibone ikamba ry'ubukuru. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ni igitabo cyiganjemo ibikorwa by'ubutumwa by'izi ntumwa zombi. Ibikorwa bya kiliziya mu ntangiriro zayo, uko yashinze imizi mu ngorane nyinshi yanyuzemo. Mu isomo rya mbere twumvise Petero rufunzwe azira inkuru nziza, uko umumarayika wa Nyagasani amufungurira imiryango y'uburoko akamurokora. Nibwo Petero ageze ati, namenye by'ukuri ko Nyagasani yohereje umumarayika we akangobotora mu biganza bya Herodi, akankiza n'imihigo yose y'imbaga y'Abayahudi. Nabyo umurimbi wa Zaburi none yatwibutsa ati, inshuti za Nyagasani azikiza ibyazikuraga umutima byose. Mu isomo rya kabiri turumva Paulo nawe ufungiwe i Roma, ariko nubwo ari mu buroko ntahwema gushishikaza no gukomeza umuryango w'Imana. Yandikiye Timote amwibutsa ibitangaza Nyagasani yamukoreye ati, nuko Nyagasani ankiza urwasaya rw'intare, Nyagasani azansimbukisha ikintu cyose kigamije kungirira nabi maze ankize anjyana mu ngoma y'ijuru. Aya mizero Paulo afite igihembo cy'ijuru. Iri juru umuntu akorera kiri hano ku isi ni Petero Yesu yahaye imfunguzo z'iri juru muri iyi ivanjili ya none ati, nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru, icyo uzaba woshye munsi kizabohwa no mu ijuru, n'icyo uzaba wohoye munsi kizabohorwa no mu ijuru. Mu kuzirikana kumwe bw'izi ntumwa turasubiza ibibazo biri by'ingenzi. Kuki Petero na Paulo tubahimbaza umunsi umwe, n'impamvu icyicaro cyashyize Gatolika kiri i Roma? Icya mbere, kuki Petero na Paulo tubahimbarije hamwe uyu munsi? Izi ntumwa zihuriye kuri byinshi. Amateka y'izi ntumwa aratangaje. Petero avukiye mu Galileya ku nkengero z'icyaga cya Tiberiya, yakoraga umwuga w'uburobyi, naho Paulo we yari umuyahudi ujijutse, yaravukiye Tarisi ariko anafite ubwenegihugu bwa Roma. Mu gihe Yesu yabahinduye amazina abavana mu myuga yabo bari basanzwe bakora, Simoni akamwita Petero. Ubwo Yesu yabahamagaraga ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu, bagahita basiga inshundura zabo na se. Na Sauli nawe agahinduka Paulo, cya gihe Yesu azutse amubonekeye agiye i Damasi muri gahunda yo gutoteza kiliziya kubera ishyaka ry'idini yabo. Yesu ati, Sauli Sauli urantotereza iki? Guhera uwo mwanya ahita ahinduka wese. Umwete yakoresha agatoteza kiliziya noneho awukoresha amwamamaza hose mu mahanga yose. Icya kabiri, kuki icyicaro cya kiliziya Gatolika kiri i Roma? Umwigishwa muri gatigisi mugeze abaza mwarimu ati, none se mwari, niba Imana idukunda ku rugero rumwe, kuki icyicaro cya kiliziya Gatolika kiri i Roma? Kuki kitagiye i Yeruzalemu, i Betelehemu iwabo wa Yezu, cyangwa muri Amerika mu bakire, cyangwa kikaba nka Bujumbura, Kinshasa cyangwa Kigali? Bityo natwe tukabohoka aho guhora tugengwa n'abaromani buri gihe. Mwarimu ati, impamvu i Roma ariho hari icyicaro cya kiliziya Gatolika bishingiye muri Bibiliya, ntago ari amarangamutima cyangwa ubukungu. Inkingi ebyiri za kiliziya, Paulo na Petero, baguye i Roma, bombi bahowe Imana i Roma.
Petero we yari yarahawe ubutumwa mu Bayahudi mu mujyi i Yerusalemu. Yaje kugwa i Roma mu gihe cy'itotezwa ry'abakristu muri 64 abambwe ku musaraba. Nuko huzuzwa amagambo ya Yezu ari mu ivanjiri ya none ati: Petero, uru rutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye, n'ububasha bw'ikuzimu ntibuzayisenya. Naho Pawulo we yari yarahawe ubutumwa mu banyamahanga n'intumwa y'amahanga. Umunsi umwe Nyagasani aza kumubonekera aramubwira ati: Pawulo, uko wambereye umugabo i Yerusalemu aba ari na kuzambera umugabo i Roma. Nyagasani yashaka kumubwira amakuba n'urupfu bimutegereje i Roma. Aho Pawulo yaguye i Roma muri 67 bamuciye umutwe. Bavandimwe, Imana ntabwo ireba igihagararo cyawe, amavuko yawe, uko wavutse hano ku isi, ahubwo ireba uko wapfuye, uko wasoje urugamba. I Roma rero n'izi nkingi za kiliziya zaguye, niho hari imva zabo, niho zavukiye mu ijuru, niho zakinguriwe ijuru. I Roma niho hari imfunguzo, inkoni, intebe bya Petero. Niyo mpamvu tuyikomeyeho Roma, kugira ngo turushe kubaka kiliziya kunze umwe na Petero, umusimbura wa Kristo. Ni nabyo Mutagatifu Teresa wa Avila yabwiraga ababikira be ati: Mes filles, considérez-vous toujours comme des pierres de fondation pour celles qui deviendront après vous. Et pour ce faire, il n'est que de suivre la voie ouverte par Simon Pierre. Bana banjye, namwe nimube amabuye y'umusingi, muteganyirize abazaza nyuma yanyu, nimwubake ntimugasenye, mukurikize umurongo n'inzira twahawe na Simoni Petero, umusimbura wa Kristo. Bakristo, duhimbaza uyu munsi ivuka mu ijuru ry'izi intumwa. Wakubaza uti: ari Petero shefu wakoreye ubutumwa mu mujyi, ari Pawulo wakoreye mu mahanga, wavunitse cyane ninde? Kimwe mu bituma abantu tudindira ntidutere imbere ni ukwigereranya n'abandi. Ninde warushije undi? Ninde wasaruye amashyi menshi? Ninde mukuru? Ninde ukomeye? Mu Kristo uzumva neza ubutumwa bwa kiliziya mu gihe wumvise ko umubiri ugizwe n'ingingo nyinshi zitandukanye kandi zidakora kimwe, ariko zigahuriza hamwe kugira ngo ubeho. Petero twamwita nka coordinateur, le chef, umuyobozi, umuhuzabikorwa. Naho Pawulo nka executive, umushingwabikorwa. Iyo umuhuzabikorwa n'umushingwabikorwa bakoranye neza bunze ubumwe, uruganda rutera imbere, rukunguka. Iyo abayobozi n'abafasha babo bakoranye neza, igihugu gitera imbere, kiliziya igakomera. Bakristo rero, mujye mwirinda kurwanira imyanya y'ibyubahiro ngo wumve ko nibatakugira shefu ntacyo uzamarira igihugu cyangwa kiliziya. Ngo niyo batakugize shefu ngo baragusuzuguye, ngo barakwanga, ugatangira wivovota. Umenye ko ubushefu atari intebe yo kurya no kunywa no kudamarara, ahubwo ubushefu ni serivisi, ni ukuvunikira bushinzwe abandi, kwitangira abandi, kuruhira abandi nka Petero na Pawulo, kuba umugaragu w'abandi kugeza n'ubwo wemeye gupfira Kristo n'imbaga ye. Kuba intwari. Muvandimwe rero, haranira gutunganya neza inshingano ufite ubu. Aho uri none, gerageza uhakore icyo ugomba guhakora, wirinde inyota y'ubutegetsi no kwivovota. Ibyo bizaguha kunga ubumwe n'abagukuriye, abagushinzwe, ububahe kandi uhore ubasabira, bityo ubutumwa bw'Imana bugende neza nk'uko Petero na Pawulo bunze ubumwe, none natwe tukaba twaramenye Imana kugeza ubu. Kubera Imana, Petero na Pawulo batagatifu, mudusabire. Padiri Masumbu Kola Disirasi wa Diyoseze ya Cyangugu.